Keza muvandimwe, nshuti yanjye, ufite gutuza ukiyakira. Uziko amezi abaye ane uhora wigunze. Ndabyumva n'ukuri pe, ariko wabonye ko nta handi yakorera agatakirimo kuhakorera. Nta nubwo muzongera guhura. Sha, ukuntu nta na namba ze za telefone yampaye. Keza, abahungu barahari. Uzabona undi ukunda kandi nawe gukunda. Uriya siwe Kamara. Rero ufite gutuza. Dore uracyari na mutoya, uzabona n'abandi bahungu benshi. None se sister wagufasha guhungura bino bigori? Sha siko mfasha nukuri tugire vuba dushake n'icyo kurya. Siko ngiye no gutema igitoki mu kanya. Ese siko utambwiye amakuru yo mu rugo. Dore waje mpuze kwicecekera. Sha nukuri wacu bameze neza pe. Nabashadiye abana b'abaturanyi. Sha bameze neza cyane, ejo bundi naye ndi kumwe nabo. Umukecuru yejeje ibigori se? Yewe ntabwo byabaye byiza, byabaye nk'ibirumba ukuntu. Mugabo, karame mama. Ibyo byose tubyirengagije. Keza agomba kujya ku ishuri. Se mama, Karame. urumva bizoroha papa adahari? Amafaranga azakenerwa kuko azafata. Mugabo mwana wanjye. Karame mama. Humura. Nubwo papa wanyu yadutaye agahitamo gusanga iriya nshoreke ye, ntabwo byambuza kubitaho umuntu uko adahari. Humura, ndahari nka mama wanyu. Mama, no kuva kera nkiri umwana nawe wari ufite inshingano nyinshi. Kuko papa yatubeshye ko agiye ku kazi, kumbi yisangiye inshoreke ye. Mama, niyo mpamvu tugukunda. Nanjye ndabakunda mwana wanjye. Nuko wahura wenyine, abandi bose bahuriye. Nubizi se ko papa akorera Gisenyi? Mama nawe yaba yabyutse ajya mu kazi kuko ari umuganga. Kandi ikindi na murumuna wanjye ari kwiga muri boarding. Ubwo nyine mba ndi hano n'umukozi twenyine. None se uko nagarutse ntiwaje mbwira igihe nagiye mu kazi nkaza tukirirwana? Erega nshaka ko mubana wanjye nawe ukomera Angel. Komera mu buhe buryo se Angelo? Mu buryo se burenze uko ari usanzwe? Ya. Keza, ibyo bintu wabyikuyemo. Uzi ko tugiye kujya kwiga. Ibyo bintu byatuma utiga neza. Cyakoze wa mugani gate. Mfite kubyikuramo. Ubundi nkongera nkaba Keza undi wa kera. Umwe utarajyaga avugana n'abahungu cyangwa abasarire. Keza. Ke. Oui mama. Nimuze hano mbabwire.
ariko sisite bofura azaza ryari? yewe bofure nta gihe yari yabona cyo kuza kuko ntabwo yari yambwira tuvugana onorayini. None se wa mwishywa wanjye ameze ate? uravuga Gatesi se? Yego. Gatesi yiga abana aba kwa nyirasenge ukuntu nangira umubiri barinyishe aba ari kwa nyirasenge ariko ibiruhuko nibigera azaza. Shanda mukumbuye pe. Ihorere nanjye mba mfite irungu uzi iyo utari hano simba mfite irungu. Ntacyo niba urahaciyeho iminsi ingahe turi kumwe, ariko ejo bundi nzongera njye mu rugo kureba ababyeyi. Birumvikana siko uzagenda ujye kubareba ariko na sheri buriya azaza vuba uko byagenda kose kuko yagiye mu butumwa bw'akazi bimutunguye. Sha birumvikana pe, ariko ntacyo buriya ubutaha nzagaruka hari nananembereze dore ko yanabinyemereye. Ariko siko turase azaba aje areke gutembereza umugore we azahita yihutira kugutembereza ngo nuko ari bofure wawe. Ariko ujye umenya ko nanjye ndi umwana mu rugo hano. Ndabyumva kuri muramu wawe ugomba kwisanzura ariko nanjye nzaba mukumbuye. Erega Angelo narabikubwiye, you are my best friend. Je ntabwo nakundana nawe, sinzi impamvu wari ubihatiriza. Ubundi ubu wabuze undi mukobwa mu bakobwa bose bo mu Rwanda. Ese Ange wabaze ukuntu urukundo rubabaza? Ndabizi Angelo. Waruzi ukuntu umerewe iyo ukunda ariko ntukunda? Uraryama ukabura ibitotsi, ewana wakwicara ukabura amahoro. Waruzi ukuntu bibabaza? Angelo ndabizi, niyo mpamvu ukwiye kunyikuramo ugashaka undi, kuko ndabizi ko urukundo ruryana. Ubizi ute Ange? Hari umuntu urakunda wumva ukuntu biba bimeze? Nuko bimeze Keza, birasa nkaho papa wanyu yadutaye asanze yanshorekeye. None se mama, Karama, ubwo bigiye kugenda biti byo kwiga? umara mwana wa ndahari ku bwawe kandi uziga pe. Ahubwo se mama, njye nta kintu papa yarakubwira cyangwa mama? Papa wawe amafaranga uzakenera yamaze kuyohereza, ahubwo mugire mwitegure, dore harabura ibyumweru 2 ukajya ku ishuri. Angelo, ahari reka ngire icyo nkubwira, wenda kiratuma urekera kunkunda. Ange, nta kintu na kimwe ntekereza cyahagarika urukundo ngukunda. Kuko urukundo ngukunda nta cyaruhagarika. Yego Angelo, nta kintu uzi cyaruhagarika, ariko icyo ngiye kukubwira ntacyo wari uzi. Rero ntega amatwi nkubwire. Ngaho mbwira.